Mubanguke, mubanguke, mubanguke. Nagukupye, sinjya muri ayo. Hanyuma sha, genda witegure. Nsubu nta munywanyi wawe muziranye ku buryo wamutera n'agakotera? Umunywanyi ndamufite, n'ikote ari intizo rwose, ntabwo yakanga kurintiza. Kajya nitegura da. Se hano ho abasaza bo mu ntara ko ndeba batari kuzara si umugeni, uyu mugeni noneho. Ah, Biteze. Waje se? Niyisiye twise. Muraho umusore? Muraho, muraho neza. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Aho rero ni uko muraje muvuye imihanda yose mugeze i Kigali. Twageze mu mujyi kabisa. Hano ubundi wowe Kigali usanzwe ubimenyereye, ndabona wambaye nk'abapadiri. Ni gake gake mba nagerageje. Ndabona rwose rinete rwose wazikozeho. Nagerageje. Nta kibazo, nta kibazo rwo mutunguye. Umva Jackie, Jackie, va hano, va hano. Hagarara aho ngaho. Hano ubwo ntumujya mu nzu. Uhagaze aho ngaho. Umva sha Kadigi, Kadigiri. Ubundi witabisha ibirenge, ubundi urimbwa. Hita ugenda vuba upakire uno mukobwa imyenda ye, uhite uyizana hano ugira ngo hano bwangu. Ese bagiye kuduha umukobwa atigeze anadusuhuza? None se papa, iki gikapu kijyanye he? Ku bundi arashatse sha. Nta n'isake y'ingumba baduhaye. Isake? Isake nyine. Bazayizana, bazayizana. Turashize none. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé? Nítorí Ọlọ́run, mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Ntabwo bufite. Are you normal? Are you normal? Are you normal? Nuko rero sha, urumva muhungu wanjye? Ndakumva vieux. Dore ubonye umugeni, umukobwa nk'uwo abantu bamubona ni bake. Ndakumva. Mwese murinze, buriya niteze ko umwuzukuru wanyu azaba umuzungu. Tuzagerageza rwose. Muzagerageza. None nyuma yo gushaka, yo gushakana, murakora iki? Nyuma yo gushakana ngo turakora iki? Nyuma yo gushaka, ndakubaza ngo urakora iki? Nyine nawe urabyumva, turakora ibyo umugore n'umugabo bakora nyine bageze mu rugo. Bakora iki sha? Bakora iki? Wajya bivuga mu Kinyarwanda cy'abasaza. Oya nyine nawe urabyumva vieux, iyo bageze mu rugo nyine nk'umugore n'umugabo barisayidira nyine, bakareba ukuntu bigira. Reka rero nkwereke, nkubwire ibindi bintu bitari agakecuru. Urakora icyo bita shurishuri cyangwa kujigajiga. Okay, ndabigerageza kabisa. Ni ukugira ute? Kujigajiga cyangwa surisuri. Shurishuri. Ni shurishuri. Shurishuri nimumara kuyikora, muhita mutanga umusaruro w'umuryango, tubona imbuto zibakomokaho. Nibyo rwose, ndabigerageza kabisa. Mu kintu cya mbere ugomba kumenya, uyu mukobwa twazanye, wigeze ubona hari inka twashoreye? Oya, ntayo rwose. Hari n'inzoga yo kunywa twajyanye? Oya, ntayo rwose. None utekereza ko ntabwo aje kwifotoza, ntabwo uri photographe ngo umufotore, nta nubwo uzi kweditinga ngo weditinge amafoto ye. Ndashaka umusaruro umuvuyeho. Turi kujyana? Turi kujyana, nanjye nibyo rwose, ngiye kumubyaza umusaruro. Numubyaza impanga, nzaguha inka yo gukamirwa abo bana, urumva? Nibyo rwose. Akira rero, Kandi mumenye ibyanyu. nizeye Kandi yuko- ngewe ngo uhagurutsa siko. Oya, haguruka vieux. Atikubita hasi madamu. Kare kare ndabisurira, ndabasura. Uze kudusura rwose. Urambana ikigogi, ndaguca mu muryango wanjye. Shira, urabizi ko ababyeyi bagiye kuza kudusura. Basi dusubire turebe kwenda ababyeyi nibaza tugire icyo twabatangariza. Isi ibintu birakwiye koko. Yesu, nari nakubwiye ko tugerageza mu kanya ko kuhabaye wihangane. Nyine dusubire, dusubire. Natwe tugende tujye kugerageza. Ariko si ibi ni ibiki koko? Kandi ni papa wabiteye, nta kindi ndi kuzira. Papa, winkoraho we, ntanagwaza ngiye no kwigira n'iwacu. Chérie, mutima, mbabarira rwose. Nta nubwo wumva n'ibyubahiro rwose mba ndi kugutakagiza, ndakwinginze mbabarira. Reka reka reka, ibyo wenda nabirambiye kandi nisubire n'iwacu. Uragiye koko? Nagiye, bye, nagiye. Chérie, rwose mbabarira, ndakwinginze, mbabarira, mbabarira.